ザボリッシャー。ジェウェクバンゴフィテシニチュザワマナウェイ。ジェウェクバンゴフィテシニチュザハウェナバン。ジェウェクバンゴフィテシニチュザマナヨングシュルジェウェクバンゴフィテシニチュザワマナウェイ。Oh, Kuba Mana to you, Pite. I got pictures of a day. For every minute to my day, Imana Toya to Mobote. Ah, Jabaku and go Pite. Sing it to Sam of a Tura Tibet. Ah, Jabaku and go Pite. Sing it to Sam, one man away. Yego. Jabaku and go Pite. Sing it to Sam, one man away.It is not just every bed and a busy. I am the judge. It is not just every bed and so I am busy. I am the judge away.
Mwabikirije abo bantu uko turi mu giterane cya Mwabikirije aba bantu mwabikirije Haleluya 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 Mana ishimwe Mana numukozi w'umuhanga Imana narayibonye mu gihe ababyeyi batari bari cyangwa umutware atarahari nabonye Imana. Haleluya. Hari igihe nigeze kuza ari mu ijoro ry'impinduka kwa gatanu, gada arampagurutse arambwira ngo Imana indinze gupfa. Ariko nubwo yarimbwiraga nari maze igihe numva neza yuko nzapfa ndi kubyara, ni ibintu nagendanaga nkabyiyumvamo ko nzapfa. Haleluya. Naratwise ndasuko nari mfite inda nini yari ntoya ariko sinabashaga kugenda. Igihe kimwe cyarageze mbwira Imana ndabwira Imana ni Imana kuzi ko nkunda kugutambira nkaba nakibasha no kunyeganyesa ukuguru. Ese abantu bambona ngenda bavuga yuko wenda haba ari iyindi mpamvu yo kuba wenda nirata cyangwa kuko sinateraga intambwe ngo mbashe kuba nagenda. Haleluya. Navaga hano nkasoka ku marembo nurira moto ngenda ntawabashaga kumenya yuko nagenda usibye umutware niwe wari ubizi ko ntashobora kugenda urugendo rw'isagonda nk'iminota cyangwa umunota. Haleluya. Ariko ndashimira Imana ko igivuga ijambo yarangiza ikarihagararaho ikarinda umuntu yaribwiye. Ndi kwiseta banyurisha gatanu ngiye kubyara nabyaye neza umwana aza neza nta kibazo. Nshima Imana ndavuga ni Imana ushimwe numva ko birangiye ariko kuyanyuma. Haleluya. Imana ishimwe. Imana igitanga ikimenyetso ikakwereka neza ko wari uri mu bagenda. Iyanyuma yanga kuza bantera ishinge ndahaguma umwanya munini umwana we yaje. Ndavuga ni Imana wemeye ko ngenda koko. Ndavuga nihangane urinde rya shambo wanyushije muri gadi nimba natsubiye mu cyafi nzakushima. Yanyumiraza ariko mukuza iza ndava bikomeye cyane. Sare iruzura abaganga bavuze induru. Ndavuga n'Imana birarangiye koko ndagiye. Ndashima Imana ko itemeye yuko ngenda. Umuganga wari uhari yari afite ubwenge butandukanye n'ubw'abandi. Abandi bo bari bagize ubwoba batangira kuvuga ngo bahamagare banyohereze mu bitaro bikuru. Ariko uwo muganga arangije nimba ari Imana yamukoresheje mu minota nari nsigaje ya nyuma aranabara akoreshejwe n'Imana. Mumere Imana amashyira special kubera ko Imana ari nziza. Haleluya, haleluya. Imana yacirera. Imana yacira komeye. Imana ni igitare gikomeye. Imana igaragara ababyeyi batari. Imana igaragara umugabo yagiye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe kubw'ibyo byose yakoze. Nubwo umutware ntari namubwiye ko nshima. Namubwiye yagiye kumva yumva ndamubwiye ni navuye mu rugo ngiye ku rusengero. Ni kandi ndumva byanga bikunze ndi bushime. Nawe nutegura gushima uzabikore. Nshimiye Imana ko ndimo ndagenda. Imana ihabwe icyubahiro. Muyimera amashyi ya sipesiyali. Haleluya. Aya mashyi reka tuyakome. Rimwe, kabiri, gatatu. Igiseke ibishyimbo byeze imvura iguye ibyumweru bibiri sinza aho ibishyimbo byereye mbonye ibishyimbo byera mu byumweru bibiri imvura iguye ariko mwakomeye Imana amashyigo ahidukuye ntimuhabonye ni wowe
Yeah.
jambo wavuze nubwo ashingiye mana urasohoza ineza yawe yesu we twayibonye turagushima ineza yawe mwami iduteze Yeah.
Hallelujah. Amen. Manawe,
numva tutarabonye imana nimujya mukoma amashyi mudashizemo impundu ntago mbyemera ni mubihe imana n'ibyo imana si byacu impundu n'izi imana n'amashyi nayima twabonye imana twabonye imana n'impamvu twakutuye twabonye imana ariko abantu babonye imana babonye imana bakabonye imana bemeretse gato kandi twarayibonye n'ukuri babonye imana bakabona ikora bakabona ibatabara bakabona ibarengera reka banerere haleluya mbumbe mu izina rya Yesu ababonye imana bavuze ijambo rikomeye baravuga ngo iki nicyo gituma tugira gute twishimye birashoboka ko icyo ufite wenda atari icyo mfite mwambabariye muri uyu mugoroba nka Betefage tugasangira ubuhamya mumbwirire icyo ushimira imana muri uyu mugoroba jogoramo kimwe mu byo imana yakoze umundebere mu maso mbwire ngo nibutse iki njyewe nibutse ko yandindiye muri uyu mujyi wa Kigali ikahamera ibyo kurya n'ibyo kunywa mubwire kimwe ntacyo kiba gihagije mubwire icyo ushimira imana mubwire icyo ushimira imana mubwire icyo ushimira ariko mwandere haleluya hari icyo twashimira imana hari icyo twashimira imana abantu bafite haleluya reka bayitere kabiri gatatu haleluya wamuhaye ubuhamya bw'icyo imana yakoze base kimwe we kujya muzana amaferi mu z'imana wayamuhaye niba warabonye nk'imana ikiza niba warabonye ari nk'imana yambika niba warabonye nk'imana igabura niba warabonye nk'imana ikiza indwara icyo ni kimwe twashimira imana twihereze icyubahiro imana iri mu ijuru neza mavuta mavuta yanyahozeho hari kimwe twashimira imana imana ishimwe gaburira narayibonye mana yadukijije uburwayi n'ibindi byinshi tutibuka iyo mana twarayibonye njyewe ubwanjye iyo mana narayibonye haleluya ndabivuga ndabihamya ndabihamyaho iyo mana igira neza ndabivuga ndabihamyaho iyo mana yarankijije twabonye imana
Imana igira neza iyo yurura umutima ukaruhuka ifasha babaye nabadafite shinge na rugero Imana igira neza niyo yurura umutima ukaruhuka ifasha abababaye bose nabadafite shinge na rugero twabonye Imana Mwijuru no bise
Ahimbazwe, reka ke ntabwo
kuvugisha ukuri arakomeye ibyo yakoze byose bigize bite birimbugira bitivugira se ubuntu guhinguka iwanyu mu cyaro bakavuga ngo munya kigari yaje bamwe bibwiwe n'iki se uko byivugira se ongera yamukomerera yaje Amen. Imana, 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 Imana,
mugitondo asanira inkuru ya washapati baraye busanira arazinduka bimaje bigize nabi baraza mubashe gutera ubwoba ya washapati mubashe gutera ubwoba ya washapati mamikoro mvuga neza maze ya washapati aravuga ati mubyihorere nazo maze banavuga bati nubwo baduteye baje ariko twamenya amakuru ko nta ngingo ibarengera twamaze kumenya ko nta ngingo ibarengera bafite abamoni n'abamabavuga baduteye nta ngingo bafite kandi dufite imana twebwe dufite imana twebwe dufite imana abayuda ntibutinye abayuda tugufite imana agacyaha turayifite mucyayafite turayifite iyi mana twe turayifite nubwo abamoni bahagurutse ariko twebwe turayifite aravuga ati noneho muve mu mikino byahindutse muve mu mikino ibintu birakaze mw'abayuda mwe ati se turabigenza gute ko bamoni bameze nabi ati se turabigenza gute ko bameze nabi ati noneho reka mbere ko icyo tugiye gukora twebwe tugiye gufata amasengesho maze dusenga maze barasenga maze barasenga maze barasenga abamoni n'amakuru bafite abandi barasenga data we abandi barasenga mana bakimara gukubita amasengesho maze kumva ibyabaye imana irazibaha amakuru maze ibaha amakuru maze ibaha amakuru maze ibaha amakuru irababwira ati yewe washapati we ceceka naje ceceka yewe washapati we naje ceceka ati se tugiye kubigenza gutyo witeka duha amakuru ati muri urwo rugamba ntimuri burinde kurwara njyewe ndaje nkubita abamoni n'abamo bahagudata we ndaje bakubitira abamoni bihagurukije yewe cya hafi mwe ndaje nkubita abamo babu bihagurukije data we ati se turabigenza gute turabigenza gute yoshafa imana irababwira ati ufite abacuranzi ati yego iramubaza ati mbese ufite abaririmbyi ati yego sawa ati noneho babwire mbese hari umuziki nze mwereke mugiye kujya muririmba gusa mubita umumongi ati suwite turarimba iyihe uzi kurinda mana we wahamba nati tuzajya dukata ngo kawakabonye turaririmba iyihe ati nimuve muri byo mbabwire iyo muririmba mugiye kuzajya muvuga ko uwiteka agira neza muvuge ngo imbabazi ze zihoraho iteka maze mbereke muzajya muvuga ngo uwiteka rero gusa ibyo bari byo muririmba maze nze bakubitira abamoni bihagurukije data we maze baratangira maze baratangira maze baratangira we data baratangira bakubita mu muziki yewe shafata agatsinda bakubita mu muziki abamoni bose bagapfa bakubita mu soro sorise abaraje sorise abaraje abamoni bagahita bapfa piya nisaba kurikiye ngo maze abamoni bose barapfa piya nisaba kurikiye ngo abamoni bose bagahita bapfa bakubise n'ingoma inihira abamo wabo bose barapfa maze amuyeho ingoma maze abamo wabo bose barapfa bakubise ngo bose abamo wabo bose barashira maze bakata umuziki maze bakata umuziki maze bakata umuziki maze bakata umuziki abandi bakomera imana amashyi abandi bayikomera amashyi abandi bayikomera maze barawukata maze barawukata we maze barawukata bari maze barawukata umuziki barawukata imana irababwira ati woroshye gatoya irababwira ati ngaho mugenze gakeya irababwira ati ngaho woroshye gakeya ibazamura ku musozi maze ibazamura ku musozi bageze ku musozi barebye mu kibaya babona n'imirambo gusa bate suwite ibi byabaye byari komeza sha bate suwite ibi byabaye byari ko twari twibereye ku muziki ko twari twibereye ku muziki aba bapfuye ryari kumva iyo turi gusenga ababa bari gupfa bagahimbaga tutabizi iyo turi kuwukata baba bapfa tutabizi irababwira ati igihe mwakataga umuziki burya nahitaga agenda agakubita umugoni mu mutwe agapfa bavuga ngo mbera gusa nkabasanga aho birutse agatsiko nkahita mbakubita mu cyicaro ijana
ndashaka ko Imana irwanirira umuntu intambara ari mukomerewe kandi tugiye kubikora mu byanditswe byera muvuge ngo amen dore ongera ushyiremo ako kantu ngende ndashaka gutera haleluya uri kumva namara gutera haleluya umuyobozi tukamusubiza gahunda ariko yambwiye ngo mube muhagaze ahangaha ndagira ngo mbabwire muraririmbye numva isirati gisa muraririmbye numva umutima wanjye wuzuye ishimwe ndagira ngo umuntu wese wagizweho n'amagambo akama abadayimoni bakamusuzugura
bakamutwaza igitugu aba baririmbyi bari bataraza ubwo baje imana irakora muvuga ngo irakora Manango, turarini mbiye Imani nabakira ngoni mufe mudiri ba musanga we Uyu munsi jahendo yesura kumera ba mori Ugiye kuzanya muvuga ngo imana ya chirera Abandi bichirise mbaba zise zihora witeka Uge muja muvuga imana ya chirera gusa Uge muvuga imana ya chirera gusa Maze batulera gushima ijambo bavuze sanze rindeba bavuze ngo umuntu imana ifite ibintu yakoreye nta ruhare wabigizemo nisanga muri icyo kiciro amina imana ishimwe imana yanzuri yabana umutekinisiye yandogiye abana batandatu icyarimwe Numvise ntavuze imana yanjye neza wenda mu munota umwe numvise byanze byananiye singiye guturitswa n'irishimwe nta ruhare nge nabigizemo iwanjye uretse ko wenda hacemwe agahe ni 2014 na 2015 nari mfite umwana bategera ku kizami cya leta uko agiye gukora ikizami bakaba baramuruza none icyiciro cya mbere arwara wenyine arwaye wenyine igihe hagize ngo agiye gukira cyo kozaranakira hahita hafatwa abandi batani cyarimo ubu ruhinja nari mfite ukwezi n'igice yavaga mu inzara agashishuka uruhu rugashiraho yavuyeho impu eshatu iyo n'imirimo nge nabonye umwana mboreraho
umwana urusazi rukandumaho umwana aho nica isazi zikaduma nkajya nko misazi zimwe zo muri toilet amina turavuga imirimo turavuga imirimo kugira ngo mumenye ko kuba twiceye hano ntago twataye igihe keretse umuntu utabisobanukiwe ariko umuntu wayibonye ubu no kuryama twaryama bagakinga inzugi Yesu rero ukuntu yaje kungirira neza ni ukuvuga ngo twagezeho tubasasira muri salon sasa matora nini cyane bakaryama bacurikiranye abandi bakaryama mu ntebe noneho akabamo ushaka gushaka kwihagarika kwabo cyari kibazo urumva byansabaga kubaterura mpetse uruhinja rw'ukwezi n'igice ise yagiye mu kazi nta mukozi abo bantu bose ni njye nshinzwe kubaterura harimo umukobwa wigaga muri secondaire mu wa gatatu twamaze kubona ko imbaraga mbi zatatse abandi turamubwira ngo hunga ujye kwa sokuru uzi ko abatekinisiye bafite imbaraga uretse ko zitarutse z'uwiteka uzi ko umwana yagiye igitarama bikamusangayo bakaduhamagara ngo tujye kumufata muri gara ari ugutwara gutya ni ukuvuga ngo uwarembaga tubonye urupfu rumufashe twamukuraga mu bandi tukamwiyegereza hari harimo rero uwari warananiye utitumaga mu buryo busanzwe twasasaga ishashi nini cyane tugasasa he swime aryamye gukererembuye byo bikizana bikajya byizana ngiye ngakora umurimo wo gufata isume nkajya kuyifura sijye mwigisha bateguye ariko mbuze ijambo muri riteraniro nabandi umwana w'ingaya Imana angiriye neza shyira hakanje bandangira umuvuzi ngo muri ADPR ngewe nuwampangika ruwo muri ADPR mpfa kwemera ndagenda ndagerageza nshyira hakanje nshyiraho utubaraga twanjye ariko igihe kimwe mbona urupfu rurabasumiye rubasumiye mburi isengesho ndamanuka ndatambagira njya munsi y'urugo ndavuga nti nabyaye igihe kitari cyo kubyara kubera impamvu ntari bubabwire nona nabyaye igihe kitari icyabyo nta biryo barwara bwaki bapfa nabi mbyara igihe kitari cyo kubyara mbyara igihe kitari cyo kubyara mbyara abana icyenda mbwira Yesu ngo nabyaye igihe kitari icyabyo ntanda yavuyemo none ubatwaye bakuze ibi ngibi nkoze ni ibiki nta sengesho nari ngifite hanyuma uwo ngo bategeraga ku kizami cya leta nta mwuka wazaga mu mazuru yahoraga rerembo yacya imisi yose nta mwuka wazaga mu kanwa kugira ngo umenye ko ahumeka kwari ugucunga ishuka buke kandi ubwo babaga barerembuye bose uwo muri secondaire kumuterura kugira ngo ajye kwituma ni intambara hanyuma kugira ngo bajye kwihagarika ni uguterura turi babiri umwe agafata undi agafata nihuse rero uwo wategerwa ku kizami cya leta bamuteze ubugira kabiri arapfa igihe gishira nta mwuka amafaranga twari dufite kuri banke umusaza aravuga ati aya mafaranga nayo gushyingura benefits abayo hanyuma ntabwo akijijwe rero umutware wanjye yajya kavuga ati reka nifatira akantu gake nkanwe ayo gushyingura benefits arahari ndashimira uwapfuye akazuka ari we duparamiye imana ishimwe imana yohereje groupe baraza baravuga ngo imana ibakuramo iravuga ngo isengesho wasenze saa yine uko mubyumvise mwumvise narasenze ko natambagiraga n'ibitaba bapfu mvuga nti wananiwe kubatwara ari batoronu batwaye bakuze bari muri secondaire urumva narasenze bivuze ngo niyo wasenga uryamye irumva erega yewe irumva imana iravuga ngo kubw'ibyo si byimva esheshatu iravuga ngo abazi cukuye nibahambemo imitumba bashyiremo ingeri z'ibiti ndo witeka si byimva iryo joro rero ntago bahise bakira urabizi ko Yesu nawe igihe ahumura yampumye yarayibajije ngo ese urareba iki aravuga ngo ndareba abantu ariko basa n'ibiti turu ya kabiri Yesu yongeye kubitegeka no yongeye kumubaza ngo urareba iki ati noneho ndabona imana ishimwe bukeye yohereza undi rero warurangiza mwarimu witwa kazungu umuntu abeshya ari umwe ahari azaza hano mwarimu witwa kazungu ubayoboye ibwera mvura azavuga ururimi rw'igishinwa azatumwe n'imana araza aravuga ati ku itegeko ry'imana nimu
byuke abana bari barabaye imihondo kugira ngo batamire nategerezaga ko sazataka kandi na wakazana undi muntu wo kumufasha bakagira batya bagasuka hanyuma ikintu Yesu yakoze icyo gihe iryo tegeko rya nyuma babyutse mu gitondo biga kugenda yabivuze saa tatu za mu gitondo yaje yirukazanye bibiliya abivuga saa tatu za mu gitondo abana bahita batangira kugenda biga kugendera he kubikuta umwe imbere undi nyuma bameze nk'utuzimu dutorotsirimbi ndavuga imbaraga za mwene Dawidi hanyuma reka nihute rero mbisoze nukuvuga ngo Imana yaravuze ngo aba bana batandatu ntiwababonera amaraso ibintu bizana amaraso abana batandatu ntiwabibona cyane cyane ko n'ikiciro nari ndimo ntabwo nari kuyabona Imana izi n'ibyiciro turimo hanyuma iravuga ngo jye ubwanjye nduwiteka mbahaye n'amaraso sijye wahera hahera indwara n'urupfu Imana ishimwe gato gusa uwo mwana rero uwo twabikiye yo gushyingura akazuka tukayirira afite ubukwe 24 z'ukwa 12 Imana ishimwe amina Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Muririmbye yararirimbye aravuga ngo nshime umwami wo mwijuru ngo kandi ntange nicyo mushimisha. Amen. Nimba ufite ishimwe mu mutima, tanga nicyo ushimisha Imana. Bino byo kuvuga gusa ntabwo bifata. Amen. Mujye mureka dushime Imana nimba ubyibuka. Nimba ufite n'ijana ryawe, nimba ufite na 20, nimba ufite na 500, ubwire Yesu ngo ndabyibuka. Haleluya! Ubwire ngo ndabyibuka. Nini mbabazi Imana ibitugiriye, ntago twabona icyo dushimisha Imana, byo dutunze nawe ubwawe n'iby'uwo mucunguzi. Nakamenyetso gato cyane gusa. Turashima Imana korari y'ababyeyi. Amena. Dufite amashimwe menshi ariko tukigeza aha twongeye turabyibutse. Ntabwo ndibwibuka itariki neza wenda uyibuka aranyibutsa ariko umunsi twaherukaga ha ariko wa gatanu nanone twagize ibihe byiza 2020 aha 16 mu kwa gatanu 2020 mu kwa gatatu 2020 murabyibuka covid twavuye ahangaha insengero zirafunga ntabwo twabyumvaga ntabwo twumva ariko Imana yavugiye muri riteraniro twagize ibihe byiza Imana ivugana natwe abari bahari barabyibuka by'umwihariko korari y'ababyeyi n'abandi mu iteraniro twese twagize umugisha ariko Imana yaratubwiye ngo iradukingiye iratubwira ngo kandi abantu benshi bazapfa abaririmbyi benshi bazapfa ariko mwebwe mbahagazeho haleluya iyo tubyibutse korari y'ababyeyi ingana gutya kumva tukivuga Imana neza turabishimira Imana turashima Imana yabanye natwe yaraturinze muri guma mu rugo imyaka yose itambutse hari amakorari mwe yabuze abaririmbyi abenshi baragwa abandi banywa inzoga abandi babasambanye ibintu biba bibi turashima Imana ko Imana ikiduhagazeho si ugukiranuka ahubwo n'ubuntu bw'Imana turashima Imana yadukoreye imirimo n'ibitangaza yadukirije abaririmbyi kwe dufite umuririmbyi wacu mukecuru Mado. Haleluya, haleluya. Mukecuru wacu arahari yageze. Muramuzi cyane. Uyu mubyeyi wacu yarwaye imyaka myinshi. Kanseri yo mu ibere. Yesu yaramukishije. Umusatsi umuvaho, inzara zirahinduka, mbese. Imana yadukoreye imirimo. Nta muntu bigize mu ruhare. Imana yacu ni himbazwe. Dufite undi muririmbyi ntabwo yabashije kuhagera.
amaze imyaka inarwaye yitwa Garase wenda bamusuye abantu benshi baramusuye atava ku gisasiro atabyuka atakwikarabya atakwicara ntago turabitegura neza ariko tubaye tubishimiye imana turashima imana ejo bundi marayika aramubyukije aragenda kwa gatatu w'icyashize amina haleluya mani iracyakora nimureke tuyigirire icyizere dukorera imana dutinya duhinda umushyitsi wumve ko imana iriho imana iracyakora turashima imana ko yamubyukije nta muntu bigize mu ruhare yo ubwayira byikorera natwe twaratangaye turavuga ngo ni biki bibaye ndi mu bantu bahise biruka ndavuga nti bigenze bite kuko twakoraga amazamu yo kumwoza tumwuhagira nta kintu na kimwe kibaho yashoboraga kwikorera ijosi ryabaga rimeze gutya umugongo amaguru yararemaye amaboko ari ukugaburirwa aryamye ari ukujyana kuri po mana yanjye murabyumva umuntu umeze gutyo ariko imana iracyakora nimuhumurira cyakora dushimiye imana kuri ibyo yakoze ni byinshi tubivuze no hagati muri twebwe bwakwira bugake harije tujya twihera twebwe ubwacu tukavuga ngo reka tugushime tukicara tukavuga imana tukavuga gukomera kwayo ariko twarabitangiye ntiturabirangiza tuzongera tunabisubiremo imana iracyakora irakomeye twongere tuyigire icyizere mudufashe tuyihe amashyi dufite n'ituro ry'ishimwe reka dushime imana kandi bidufashe mu kanya twageze turongera turabyibuka mwami yesu yakira ishimwe rya korali y'ababyeyi mudufashe tuyihe amashyi ya sipesiyali amen yari yandi ya oroshinari rimwe kabiri gatatu ni byo yakoze ni byiza akora ni nshinga